Buriya Kabosi yateye ivi hatara, and then ubu ngubu ibyana byabaye byinshi, yabuze ukuntu abyifatamo. Agenda atera inda se? Oya nyine, ubu ngubu aba ashaka kugenda guswera ibyana, ariko afite umugore, ari numva ibintu byaramuyoboye ukuntu agomba kubigenza, urumva? So ngaho mbwira. Kabosi wirira kawunga, yewega yewega. Uretse gato, ndashaka kureba. Erega wabaye umwana mwiza, ibintu kenshi nagukundagaho byose bihita bigenda birabura, ntabwo nkibibona. Yazi nabaye umwana mwiza mugani, ariko si cyane. Mbaye nkabije naba nkoze amakosa. Wanyeretse ikibuno ukuntu gisigaye kingana shuma. Ase mwana, ntabwo ari kinini shu. Jackie, nawe warakenye kubera utagisohora Kingana nk'icya DJ Felix wanyu. Dore ni iki ngiki ngiki. Zamura aka kabora, aka ga T-shirt. Ndakubujije. Zamura agati, ushindukiye. Dore. Erega jya usigaye ufite isoni. Ye, nabaye mukuru shu, narakuze, nabaye gikuru mu gihe abandi baba bifuza gusubira bwana, wallahi. Ariko amabere wongeyeho. Oya. Ya yandi ni uko nyine ndabyibuha, like ibere nyine na buri. Ndabona ibere ryaraguye. Abuzwa n'iki kubivugira kuri live? Urabiyobewe ese uko rimeze? Eh, ngo? Ubuyobewe uko rimeze? Njyewe? Oya mara, umbwize ukuri, ubu urariyobewe? Ese njye ibere ryawe ndizihe? Ntabwo ibere ryanjye ryaguye, ahubwo ibere ryanjye rirushaho kuba sexy, rirabyibuha rikamera gutya nyine, like. Rikamera gute? Rikamera nka bya ibere by'abanigeria nyine, kiba kimeze gutya, kimeze neza. Ndizihe? Uvuze? Ngo ibere ryawe ndizihe? Tubyihore ibyo bintu, ni iby'umuryango, tube tubyihore. Jackie, jya kugiye Jackie ugiye kunteza rubanda. None se barabiyobewe kuri umugabo wanjye? Eh? Urakora avuga ngo ye, none ihakana ihakana byafashaga yuko nzahurira n'icyana uri gutereta akadirake nkakimena umutwe ukabyemera. Jackie, njyewe nzi ibere ryawe. Uzi n'umupuri naswe ibere. Ndabona narangije. Kandi hari umuntu yambwiye ngo jya kazagukuza isoni, jya kazagukuza. Ariko ngo sori ry'iki? Sori ziki? Sori ziki? Ese Jackie, njyewe umupuri wawe muzi, ibere ryawe ndizi. Iyo ugende tubyihore, si ugiye kuza nkawuguha, waje nkawuguha, ubwo se aho utazawumenya ni he iyo Jackie. utakwemereye kuguha, si uba uri? Jackie, ntabwo nakwemera gusambana nawe. Bwanyumvira. Kubera oya Jackie, hari ukuntu ushobora gusambana nawe, singushimishe. Uzi ibintu wahita unkorera? Nahita ngukorera akarayivu. Wazansebya Jackie. Njye first of all ngira akaboro gatoya. Urumva, ngira akaboro gatoya, hejuru y'akaboro kanjye gatoya ndangiza vuba. Hari abavuga ngo hari igihe uba ufite, baravuga ngo ubugabo si ubutumbi, urumva? Ikindi, hari igihe uba ufite ako gatoya ariko gashimisha. Hari igihe waba ufite n'uwo muzigo munini. Ariko sha udashisha wafite. Byaka abakobwa bose ndangije kuryamana nabo barambwiye ngo narabapfubishe. Ushaka Hari umukobwa microgen, hari umukobwa microgen yampfuburiye mu maso ndeba. Ariko mwana, uko ukomeje kuvuga microgene cyane, nzamuryaho numve. Microgene ubona ukuntu ari kigufi. Wazamuryaho mwana. Ikiboro cya microgene kimeze gutya. Yanswereye umukobwa imbere ndamubona. Microgene wazamuryaho numva ukuntu amera. Mikoroje ngo wahamagare. Nisanga aho nisanga hapi Kigali. Turi saa 3 hafi saa 4 za nijoro. Ushobora kurara uhaye microgene. Ntese hari imihango ndimo? Nta mihango urimo, sibyo? Uwo no mupura usangamo padi. Nabonye cya Sharoni nicyo gisize. Reka nzane cya Diane, nzane cya Diane, nzane cya buganiriza abantu. Nk'abantu mwe ndumva ntacyo atazangurira. Nabaye akana keza, ntabwo nabaye akana keza, ariko nanone kuba umwana mwiza igihe cyose ntabwo aba ari sawa, ntabwo aba ari sawa kuriya. Abantu banjye mukomeze munkunde, munyiteho. Umwana ukamutamuka, it's okay. None ni handi murankunda. Mbashishikariza kunywa Norbis, ikinyobwa kimeze neza cyane wallahi. Rero agiye kuzana chargeur, niyo mpamvu ntabonaga ntazi ukuntu bimeze. Telefone igiye kuzima. Jackie uteye Jackie w'i Rwanda, Jackie w'i Rwanda. Ngo Jackie ngo uteye neza, ariko sha murareba barimo barabyandika. Inde uteye neza, wowe? Bari kubyandika. Nyamara murareba. Bakubonye basanga uteye neza. Babonye ndimo mwana. Rega uragabura. Uragabura. Inde ugabura, njyewe? Hari undi se? Hari undi mubwiye? Uragabura. Ariko Jackie, ntuzi ko uba urimo urankura ku isoko? Ariko se ukora ku isoko gute? Jackie, maze Bwiza kuba utarihannye. Sha, comment ziri ku telefone yanjye iri kure byatana, ntabwo uba ndi gusoma comment. What Charger yanjye ibaye iki? Inyi? Charger yanjye, bro. Birapfuye se? Do. Ngaho da. Charger yanjye. Kandi nta yindi ufite? Nta yindi. Kanze mbanze ndebe. Kansome comment zanyu ngo ariko we ibyo bintu byanyu byo kuvuga ngo nawe nshaka uwo muntu murimo muravuga kuba utarabaye. Wowe niba ari wati na wati ngo 300, 3450 na guki bwiza kuba iki? Umva mbabwire mwa abantu murimo muranuka hano, nababwira iki? Courage, mukomeze munuke, ntago bihindura Jackie, ntibimpindura kuba mwiza, ntibimpindura kubatera ubushyuhe n'ubushagarira. Bombocrat, nta kintu bintwaye kabisa. Ako muratukana we. Cya mideli rwa rupeti narwo ruraha. Ngo Jack ngo gusa ngo ni ugutera joke, ariko ye Jack ndagukunda. Jackie w'u Rwanda. Abantu munkunda ntabibonye ko munkunda ntabibonye. Iyo byari kuba ari kuri TikTok ubu ibigift biba biri kuvuza ubuhuha, ntari kubabyinira kakahava karame. Babyinire bagusange kuri TikTok. Rego narabyiniye n'ubu ngubu bagusanga kuri TikTok. Twigumire hano mu magambo yacu, ko n'ubundi mu kanwa kanjye hanyereye, nta pause ndi bushyiremo, kereka numbuza kuvuga. Oya, vuga ubu ninde musigaye mufitanye beef uretse Kasuku? Na se ninde wundi se wundi wanyiyongoza atari Kasuku? Abandi bose baragutinya. Sha, barantinya kabisa. Ninde wundi se wanyiyongoza ngo ashake kuza ngo kuzana ngo intambara? Ese bagutinyira iki? Kuko ndi umugore wawe. Umugore wanjye baramutinya. Umugore wanjye baramutinya. Ibyo bintu tubyihore, nahise cagiye wayibona. Oya, nibivaho ubwo muramenya ko cyagigiye. Aka kaboro bantu mwiyogoshesha muzajye mugakoresha bagakura i Kigali. Ntabwo ndimo ndabakorera promo, ndimo ndatwikira abantu biyogosha bakazana imiburu mu mutwe cyangwa boro n'iki n'iki. Aka kaboro karatwika cyane, abakobwa bajya bagakora. Abakobwa. Uranyumva? Eh, abakobwa bijya bigenda gute? Bakavanga mu mavuta yo kwitukuza. Ngaho. Urumva rero gafite ingufu nkanjye wiyogoshesha uruhara, ndagakoresha cyane. Ukuntu kireba. Dumba azana Akasuku. Ese ko wagize irari du? Irari ryande? Ryawe? Ubona ari kuri mu maso. Ryawe. Nyine ukuntu ugiye kureba, guko iyo ndoro uretse kuyirebera hano kuri live. Ngo Fifi rero niwe ujya ukutwohereza Exidira. Ninde wabibwiye? Ninde wabikubwiye? Ariko Exidira muba mufite amakuru. Ariko ba Dumba ujya witukuza? Reka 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 reka, ahubwo njya nirabuza. Dore like nk'uku kuboko kwanjye, urabona ko ahangaha ntabwo hasa n'ahangaha. Kubera izuba ryinshi. Izuba ryinshi ryanuza, iyo ndi mu biti nza nirabuye, urumva? Ariko kaboro ndakabatwiki, ndakabatuye. N'abantu bakabona mukabure ba bandi baba mufite ibintu utamenya hano, abagabo k'uduheri na hano inyuma, muko uzagahereze Jessica. Abantu erega ndi umusaza. Muswera bazi ko Fifira yaba wakanyohereje. Ubundi Fifira niwe mugore wanjye wa mbere, uwa kabiri akaba Jackie, uwa gatatu ni Furigisi. Fifira niwe mugore mukuru, uwo ntabwo wamujyaho. Bintwaye iki? Pfa kuba atazayikuraho ngo ayijyane. None hari iyo azakuraho ngo ajyane, azajya agenda akora ibyo akora, ubundi uyingarurire. Nyikugarurire. Shema, none se. Ariko Jackie kera ukiri indaya, mvuze kera, ntabwo umeze nka Jessica uzi ukwita indaya. Harya nigeze mba indaya? Wabaye Ibyo indaya. Kereka niba utari indaya umbwire mureke. Niba atari njye nakunze Jackie w'indaya. Ubwo nawe. Njye nakunze Jackie w'indaya, ndaguhindura birankunda. Ubwo nawe si uriyo. Njye ni n'umupede, noneho hejuru y'indaya mba ndi n'umupede. Niba nawe uriyo ubyemera kuri indaya, ubwo twese turizo, nta kibazo. Hejuru y'uburaya ni n'umupede, urumva? Ariko Jackie w'indaya, kera ukiri indaya, hari umukobwa, sorry, hari umugabo wasambanye nawe yampaye amakuru, arambwira ati Jackie ntanyara. Uwo muntu ni nde? Uwo muntu ni nde? Ah, muvuge umukiriya. Ewe, muvuge twumve. Jackie, mvuga umukiriya. None se uwo muntu waje akavuga ibintu abeshya? Jackie, nikore mu nda, nikore mu nda, mvuga umukiriya wacu. Urebye ibipeti binyitira ngo byarandongoye, urebye ibipeti biba byikinakina ngo byarandiye, bitanafungura umushumi w'inkweto zanjye. Dore Nadia nguwo muri comment. Aramwita Nadia, ntumuzamure, umwihorere. Kubera? Ndi ku mugabo. Eh. Namutwaye umugabo. Wowe watwaye Nadia umugabo? Sinatwaye. Uzi ko Nadia umukobwa, Nadia niwe mukobwa uvanga ururenda n'amazi at the same time akabiguha. Ugira ute? Avanga ururenda n'amazi, byose bikazira rimwe. Ubuze ubwire. Jackie, sinkuzi. Yego, nta kibazo, ariko uzamenya. Jackie, wa mugabo watereye impeta yavuze yarabivuze. Yavuze ibiki? Ngo umupuri wawe ngo uva hano ngo ukagera hariya. Ubundi? Ubundi Jackie, ko nakubwiye ko mfite akaboro gatoya, urumva nzajya mu mupuri nk'uwo? Yawuryamagamo se? Eh? Ngo ni nayo mpamvu yarebye ahita avuga ati: "Ibi byobo nishize." Ati: "Ibi byobo nishyizemo." Aha mundekere ibyobo byanjye. Nzi akamaro kabyo, ariko wa mwana we. Ngo ahita ngo atangira kukwiteza, ngo amara iminsi 2 ataza guswera, ngo iki n'iki, utangira gusakuza. Nubwo naho watangiye gusakuza ikaye amarinete ko ari kwa njena. Wayihoreye se amarinete nayo? I know, mashaka ngo kurukinga fresh, nanjye ngo mbe icyana gito. What the fuck? None se ninde wakubwiye ninde muntu ukurusha ubwiza ubundi? Maze kubyitegereza. Ninde? None se ibyo birinete birajya wapi? Abantu, ndashaka ko mumbwira happy birthday itaragera, banyarwanda, banyarwandakazi, Dumba nzakwiza imyaka 40 muri Septembre itariki 27. Mumbwire muri, ni nabwo bwa mbere nsabye birthday ngiye ku abantu, mumbwire happy birthday, muzampe Izaba n'amakado. ryari? Izaba se ejo bundi? Mu kwezi kumwe, hasigaye ukwezi kumwe kugira ngo nkwize imyaka 40. Ese urumva ni kera. Ino mihanda nzayivaho mfite imyaka 60, muracya mfite imyaka 20. Imana ishimwe. 20 years, my friend, ndaba ndimo ndabatwika. Bombocrat. Numva yabaza hano ngo Duma, ngo igisaza sinda. I haven't started, my friend, we are still warming up. Ubu nzaza ndi agasaza mfite n'agakoni, mbaha ba nyoko. N'uturinete badushyize hano. N'uturinete, ewana, mbaha ba nyoko fote. Nta mugore nawukanye kabiri, mwabintumye, mureke kumenyera abaswera baba ngo fote nta mugore nawukanye kabiri njyewe. Urahukanye kandi? Oya, tuba natandukanye n'abagore babiri. Nanjye uzaze dutandukane, ndi uwa gatatu. Jack, ntabwo nyifite inzu, nta sinibaza ko mfite ingufu zishoboye indaya. Nta kibazo, twese turizo, uriyo nanjye nkabayo. Ntabwo ngishobora guhagurutsa imboro yanjye ku buryo ishukwa yose, urumva, ikomere ikwinjiremo ikunezeze. Yewe, nzayihagurutsa. Eh? Nzayihagurutsa. Ishukwa igice. Oya, yose izavayo, ntugire ubwoba. Ufite n'abana, babu babu baba. Baba, come here. Babu wese, Babu Rwanda. Baba Rwanda. Numva. People are asking me if I have kids. People are asking me if I have kids. Come say. Ageze ngo ni Babu Rwanda. Wari umwana wawe. Who is this? Hmm? Who is this? She wants to be my girlfriend. Huh? She wants to be my girlfriend. So uyu nguyu ni umuhungu wanjye, ni first born wanjye, guys. Wow, nawe nabirebye kuri status wa postinga. Yes. Hi. Hi. Like, there's people that know you when you're still short. Can you stand up? Wow. Dore height. Eh, no kuntu areshya. Sorry, you can go now. Yeah. Wow. Thank you. Umwana mwiza, waribyaye. Waribyaye kabisa. Ubwo burebure se urabufite buriya? Njyewe imboro yanjye niyo ndende. Uvuze ko ari gatoya, none mu kanya ngo ni ndende. Akose mwana, ibintu bizarangira gute? Ni akazi kanyu. Wavuze ko ari gatoya. Ubwo se ibi karitasi bro. Eno bayi. Sikiliza wajama. Bibonye umwana wanjye. Noneho birimo birabaza. Ubwo se ngo arabyemera ko ari kuri se? Nawe ni umwe. Afite ngo arabyemera. Ese mugani, nanjye icyo kibazo gikura. Nanjye icyo kibazo gikura. Ni cya Jackie. Ariko akabyemera. Amahoro, amahoro. Jackie wabaro, Jackie wolfa wolfa. Arumva. Ngo se ngo arabyemera kuri se? None se ubwo ashobora kuba yicara hasi agahita avuga ati: "Wowe ntabwo uri papa wanjye wakiriye." Uwo muhungu avuze ngo iki? Du. Uwo muhungu avuze ngo iki? Ngo aragukunda, Jackie wa Wolpa. Wolpa, ntuzi Wolpa Wolpa Jackie w'Umutanzania w'umusitari cyane. Eh. Ngo muranasa cyane, uretse ko wowe utambara amarinete nkawe. Ah, njye ntabwo nkunda amarinete do, ni ukuri. Urumva Jacqueline wambyarira Sibye Jacqueline n'amarinete Jacqueline wambyarira umwana mwiza nkuriya. Yewe. None se umugabo ko ari we ubyara n'umugore ubyara? Aha, Jackie uzirerera shu, uzirerera shu. Oya Jacqueline, jewe kenshi sinkunda kuryamana n'abakobwa bashobora kuba koze nanjye njye muri njyewe mbona ndi kibi cyane, buriya ndi mubi kubera iwacu ahantu nturuka mu muryango wose ni njyewe muhungu mubi, n'ukuntu muba mwayagaye buriya ni njyewe muhungu mubi. So ni ukuvuga ko bijyanye n'abantu b'iwacu ukuntu mbabona, Jackie, sinshobora kwemera kuryamana n'umukobwa mubi, kandi njyewe ndyamana n'umukobwa mvuga ati niyo yajyamo ndayemera. Ubu ujya kubyaranye nanjye umwana yasa gute? Ntabwo ibyo mbizi, ibintu utangiye kuvuga ntabyo nzi. Ubyarana nanjye Jackie, ko dushobora kubyara urucana kibi. Nta kibazo. Kandi abakobwa b'inzobe, Jackie, urabizi ko nanakubwerekera kwitukuza uranga. Yazanye nditukuza. Aya mavuta se atukuza aba hehe? Dumba ufite dota, mfite abandi bakobwa babiri. Ese aya mavuta atukuza aba mu kihe gihugu? Ko nzi ko amavuta atukuza yaciwe. Umunsi umwe muzaza live hano mfite agakobwa kanjye nabyaranye n'umwarabukazi, mukarebe. Nako ni print, nako ngira ngo murabona ni print. Rero mwabikobwa mwe, ushaka kugira ngo uzaryamane na Dumba ugomba kuba wiyizeye kuko uri mwiza. Simbyara mubi, njye simbyara abana babi. Ubyara abana beza, uribyara, ni ibintu bigaragara. Jackie rero ndakubwiye nzagusambanya gusa nambaye kapoti. Ibyo bivugira kuri live, uvuge ibyo ushaka. Jackie ngomba kubikora nambaye kondomu. Bivugire Kandi kuri live, uvuge ibyo ushaka, wabuzwa n'iki kubivuga gutyo? Kandi kondomu Nugera eshatu. mu maso uzacira inkonda ko mbizi. Kandi nanone nkaguma ndunguruka yo kubera ushobora kuyica. Jackie, ndakubona. Ariko ye. Jackie nta mwana, Dumba nta mwana mububaho umubyaye. Umwana avutse, yego, nta mwana mubi abaho avutse, ariko ntaramubyara ngomba kureba nkahita mvuga ati noneho reba nka Bruce Melody umugize umugore nkagenda kumubyaramo. Uravuze ngo Jack ameze nka Bruce Melody? Oya, niyo mpamvu mfite mfata Bruce Melody mpita muvuga. Reba Bruce Melody cyangwa ugafata jye ukamugira umugore, and then nkahita ngenda kubyarana na jye cyangwa Bruce Melody. Banyarwanda, uwo mwana ntabwo yaba mubi. Aha, ese ubwiza ububonera he du? Hari umuntu ujya ubona ubwiza buba ku mutima, ubwiza buba ku mutima, chérie. None se njye ndi mubi ku mutima? Hmm? Mhm. Ngo? Yego, njye ndi mubi ku mutima. Oya, uri mwiza. Uvuze ko buba ku mutima. Eh. Rega Jackie, uri mwiza nuko mashaka kumusaza. Ntabwo ngisara rero. Oya. Biragoye. None ko ntagisara, uragwa he, bajya he? Hmm? Ko ntagisara, nsara biri ngombwa. Ariko mbwiza ukuri, mbyaranye na Jesse Kwiza tukabyara umwana, Jesse Kwiza abaye umukobwa nkagenda kubyara umwana na Jesse Kwiza, yaza asa gute? Jackie, ivugisha ukuri. Ntaza asa nk'ariya amatwi yiwe. Oya, yaba ari mubi, yaba ari mwiza, we hitamo mubi cyangwa mwiza. Yaba ari mubi, yaba ari mwiza? Yaba ari mubi pe. Thank you so much. Niyo mpamvu rero njyewe ntashobora kubyarana n'umukobwa mubi. Ntuzigere ubikora. Ntuzigere ukora iryo kosa. Rero urebe neza nawe umenye aho ugwa. Ni nayo mpamvu natwe abakobwa tutabyarana n'abagabo babi. Urumva rero nanjye nakubwiye ko ndi mubi. Ariko uranshaka iki? Mm? Uranshaka iki? Aya, nakubwiye ko ndi mubi rero, ubu ndakureba nkakwibwira. Nyamara nakubyariye igikobwa gifite ibiguru byiza nk'ibyanjye. Ibyo rero Ubwo si ubu ngiye kuzajya ncungira ku baguru. Ku biguru, giseka neza nka Jackie, cyiza nyine giteye neza. Oya, reka. Ayiwe, ariko kigufi, kizaba kigufi. Jackie. Abakobwa bagufi nibo baryoha. Ubwo burebure bwanyu mujye mubwegezayo. Jackie, reka ngusabe ikintu kimwe. Ego. Waretse nkazaguhitura imwe twambaye kondomu kigendera. Ibyo ngibyo uzabibwiye turi kumwe, twahuye ibyo. Ntusabe byinshi. Reka mubwize ukuri, sinkubeshye sha, niwibuka no kwikura mu ikabutura ni hano kizahindukiye. Eh? Niwibuka kwikura no mu ikabutura, Eh. nzamenya yuko kabisa ntari Jack na Kanyago. Bizagenda gute? None se bombura iriya mu ishashi iraryoha? Oya. None se uri gushaka twe tuzakuma bombo iri mu ishashi? Nuko nyine mba nzi, ariko dore Jackie we, ariko Jackie, reba nguteye inda ukabyara umwana nkamara amezi 2 ntaguha amafaranga. Ibintu by'abagabo urabizi ko amafaranga ajya abura. Jackie. None se kankubaze, tubyihorere nako ibyo bintu. Hmm? Rero tubyihorere, wayama se wayama, ariko ye. Eh? Wayama si umwana wawe wowe urimo uragirira. Oya, ubuzima bushobora kwanga. Nkagira Nanjye gutya bikagira. Nanjye nkamurera. Utagiye kuri kwa social media kuvuga ati cya kidumba cyanyu mwajyaga murata. Upfa kuba nawe nakubyayeho umwana mwiza gusa, musa washaka ukanagenda burundu namwe sha. Wowe Jackie, wowe Jackie, Yageze abyara ushaka n'umugabo umwana mwiza. wanjye, ushaka umwana wanjye, uza ahantu twagenda. Ndumva sans blague, reka nkubwire, njye nimbyara nzabyara umugabo mwiza pe utabaho. Urumva ubwo rero Umugabo Jesse w'imfura mwiza mwiza, ariko mwiza ku buryo umwana agomba kuza akaza asa nko kwa se, apana kuza asa nko andusha, sibyo? Akurusha nyine, kugira ngo uzajya umwika njyenyine yo. Ndakuzi. Dumpama ku madolari please, ndakureba nkakwibwira. Dumba si mwiza mwana, Dumba si mwiza mwana, Dumba ahe. Mukarita asaba amadolari man. So Banyarwanda, Abanyarwandakazi, ndashaka kubabwira ko iyi live nimubona ihagaze ni Shakira, njyewe niwe nishakira. Fifira yanjyewe niwe nishakira. Fifira ya rero, buriya Fifira ya biragoye kugira ngo nemere n'umuntu amukoreho blague z'ibintu by'imiswerano, sibyo? Ese ko mbizi ko ibyana biba birimo biramupfumura we, ko se nabigenza gute? None se aho uri nyine muri kumwe? Dumba uri kurebanira ari, wallahi murambeshere. Nande agomba kundebanira rega? Ibintu muba murimo ni ibiki? Fifira ya na Bulldog bari mu rukundo. Bulldog baramukubise. Ese Fifira, yewe we, nagiye kuvuga we kanceceke, noneho kwa Buda ndaceceka. Oya, bivuge. Oya, Buda ni umuntu wanjye. Erega kuba Tayari ya telefoni ikaba irazima, network. Telefone ya Dumba irazimye tu.